Inyungu z'iki gihe aho zibonekera, ubu dufite amasoko. Abahinzi 97 bibumbiye muri koperative Koyafuga ihinga inanasi ku buso bwa hegitari 4 mu murenge wa Gakenke ho mu karere ka Gakenke. Bamwe muri abo bahinzi imbere y'ibitangazamakuru bya Flash aha barasubiza amaso inyuma bakibuka inyungu babonaga buri muntu ku giti cye bagihinga batatanye, bitandukanye n'ubu bibumbiye muri koperative. Inyungu bwa mbere ni uko abana bacu bariga. Icya kabiri, bwaki ntayo. Noneho inyungu rusange aho tuyifite rero, amafaranga ava muri izi nanasi biri mu mashyamba hakurya hariya intusi twagiye tugura amashyamba ayo yose na koperative. Ubuhinzi bw'inanasi bwatugeze kuri byinshi. Nk'ubu twaragize baduha ingurube abantu 97, ubwo turazitunze. Abandi twaje tugira ibyo dukuyemo, ukagura agatungo, twubatsemo n'amazu turayafite mu rugo meza. Oya, buno nibyo byiza, kuko mbere ntaho twagiraga ahantu twisanzuriraga, hari hatoya, umuntu yahingaga mu we. Ariko tubonye iyi koperative twumva turishimye, hamwe n'abandi ugira ibitekerezo byinshi. Inanasi zatugirira akamaro cyane, zituma abana bava mu mirire mibi, zatumye tugura amashyamba yo gusasira ibyatsi. Dufite amashyamba arenga atatu. Kwibumbira hamwe muri koperative kw'aba bahinzi b'inanasi ngo byatumye akarere kanabatiza ubutaka bahingaho inanasi kugeza ubu. Kanyetariki Evariste ni umwagoronome w'akarere ka Gakenke ushinzwe ibihingwa ngengabukungu. Aba bahinzi turi kumwe nabo mu munsi ku wundi. Uhereye ku iri sambu duhagazemo, buriya iyi sambu kugira ngo abaturage n'izi mbaraga zose bazikuye kubera ko akarere kabafashije kubona iyi sambu. Akarere gafata icyemezo cy'uko batezwa iyi sambu kugira ngo bateze imbere ubuhinzi bw'inanasi, cyane cyane ko ubuhinzi bw'inanasi ni kimwe mu buhinzi bukorwa cyane, bukunzwe n'abaturage cyane mu karere, cyane cyane ko inanasi irera kandi igatanga umusaruro mwiza ku bayibuhinga. Kongera umusaruro w'inanasi ukava kuri toni 6 aba bahinzi basarura buri kwezi ngo niyo ntego, nk'uko bishimangirwa n'umuyobozi w'akarere ka Gakenke, Mukandayisenga Vestine. Ndetse n'abandi bagenda batera inanasi nabo tubasaba kuvugurura kugira ngo bongere umusaruro. Niyo mpamvu tuba twabatije buriya butaka kugira ngo bongere umusaruro kandi biteze imbere. Muri aka karere ka Gakenke hegitari 1250 nizo zihingwaho inanasi, zigatanga umusaruro wa toni 1260 buri mwaka. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Gakenke mu majyaruguru y'u Rwanda.